Kongo ndashaka mbwire abakongomani so uku kwezi ndasabye abantu bari mu bice bya Goma cyane musenge cyane kuko nagiye kubona mugira ipfunyisha cyane abantu bari muri Kongo reka muhaguruke dusengere Kongo. Uku kwezi tuzibanda cyane kugusenga dusengera Kongo. Aya masengesho tugiye gukora nivyo Uburundi bwahimo ariko bishaka dusengera Kongo ko mbonye ibintu bitameze neza. Amen. So rero bakongomani musenge cyane. Amen. Kuko mushobora guterwa n'ibiza vy'ingwara bikomeye cyane mugatangara. Rero biradusaba ko muca musenga, yadusaba gusenga cyane kugira izo epidemi. Ushobora guhura na epidemi zigera muri 2 zica abantu kandi ikibiriraho abantu bagapfa cyane, ariko turasenga cyane kugira Imana igabanye impfu z'abantu. Haleluya. Ikindi naco musenge cyane ku bintu bijanye n'imyuzure, ku bintu bijanye na ni mukwindwi tuzi yuko atamvurirwa niko tuzi, ariko nabonye imvura iza igatwara abantu bagatwarwa n'imyuzure. So duteza gusenga cyane. Ikindi kintu naco ikindi gikurikira ikindi kidusaba gusenga cyane ku kintu cyerekanye na coronavirus muri Kongo. Biradusaba gusenga cyane kuko ibiharuro biziyongera, ariko turasenga cyane ubw'ivyo biharuro bya coronavirus ntibe byinshi. Mbese no mu Rwanda namwe muteruza gusenga cyane kubw'ico kintu. Tuza gusenga cyane ku kintu cya coronavirus nivyo muriko murakigwanya cyane, ariko amaka azoba menshi cyane ku kwezi. Ukwezi bazofata amaka menshi. So nta bantu bazopfa kubw'ico kintu, ariko Imana yo mu ijuru barinde, Imana mu ijuru bakomeze, abagiye gufatwa bakire. Ndavuze ngo imbaraga z'Imana zibakize mu izina rya Yesu Kristo. Ndavuze ngo imbaraga z'Imana zibakize mu mbaraga z'umwuka wera n'umuriro. So hari abantu mbonye baje gutwagwa mu rukiko muri Kongo, batwagwa muri mu manza zikomeye, ariko sinzi ariko nabonye abantu bakomeye bitaba, ariko bazorenganurwa ko nibyo harimo amakosa, harimo na mugabo mbonye barenganurwa mu izina rya Yesu Kristo wi Nazareti. So hari ikindi gihugu nabonye abantu bacigwa imanza, abateroriste bacigwa imanza. So ariko nza kubona imanza baciriwe nivyo bazocigwa imanza, ariko hazogiye batoroke. Nagiye kubona batoroka, nagiye kubona baza bakabatorokesha. Ibyo bintu muzovyumva mu kwezi nyene, uhereye itariki 1 y'uku kwezi muzovyumva. Ariko Imana yo mu ijuru irinda abantu, Imana yo mu ijuru bashoboze, Imana yo mu ijuru igire neza isi mu izina rya Yesu Kristo wi Nazareti. Abantu bo muri Kongo musenge cyane, musengere ukwezi cyane. Abanyamurenge musengere ukwezi cyane, Haleluya. Abantu bari Goma musenge cyane kuko mbonye ibintu bitari byiza biba mu ntara za Goma, biba muri Kongo. Imana yo mu ijuru bahumugisha mu izina rya Yesu Kristo. Imana yo mu ijuru bahumugisha mu izina rya Yesu Kristo. Ikindi kintu dukwiye gusenga cyane ikurubibe rwa Kongo n'u Rwanda, naho nyine muhasengere cyane. Abantu dusenge cyane, tubisengere cyane. Imbaraga z'Imana ziha ubushobozi bw'Imana buhawe. Ntitwifuza umuntu apfa, ntitwifuza umuntu atakaza ubuzima muri iki gihe. Turavuze ngo Satani aya maso ushaka kunwa turiyacekesheje mu izina rya Yesu Kristo, turiyacekesheje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, turiyacekesheje mu mbaraga z'umwuka wera mbese n'umuriro mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. So
kuri igice cya leta y'u Burundi hari abantu mbonye leta y'u Burundi ifata, sinzi ukuntu bigenza ariko mbonye basi babafata. So Imana ibane namwe. So burya iyo abantu bafasha abandi hari igihe babica, ariko ndavuze mu mbaraga z'umwuka we, iraso ntabyo nkeneye muri iki gihe. Mu mbaraga z'umwuka wera n'umuriro, mu mbaraga z'umwuka wera n'umuriro, ndacekekesheje buri raso ryose. Mubafate, mubafunge, mubagire ikigongo mu izina cya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mbese nabo bari bagiye gufatwa, ndavuze ikibazo kigiye kuhaba, ntagire ikibazo na kimwe cyaba cyo gusesera so ku ruhande ruriya na ruriya. Mu izina rya Yesu Kristo ndacekekesheje buri mbaraga zose, ndacekekesheje buri kintu cyose. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, imbaraga z'Imana zibane namwe, ubwiza bw'Imana bubane namwe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. So, amen. Zamura ikiganza cyawe dusengere Bujumbura. Data mu izina rya Yesu, iri joro ndasengeye igisagara cya Bujumbura. Uyu mugoroba nyine ndasengeye igisagara cya Bujumbura. Uhoraho Mana, ndavuze mu mwuka wawe ururuke, n'imbaraga zawe zururuke, ubwiza bwawe bwururuke, n'ugukomera kwawe kururuke, mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu Kristo, umwuka wose wa gerenade ndawucekekesheje. Mu izina rya Yesu Kristo, isase ryose ndayicekesheje. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Uhoraho Data, mwiyindure yose, ndacekesheje buri kintu cyose ubona ku isango Yesu. Ndacekesheje buri kintu cyose ubona ku isango Yesu. Satani yashaka amaraso ndayacekesheje mu izina cya Yesu Kristo w'i Nazareti. Mu izina cya Yesu Kristo w'i Nazareti, ndacekesheje buri kimwe cyose, ndacekesheje na buri mbaraga zose mu izina rya Yesu Kristo. Muri no minsi, iyi minsi itanu turimo, hari icyamamare, umuntu akomeye cyane, icyamamare Imana yakiriye mu bwami bwayo. Hari icyamamare Imana yakiriye mu bwami bwayo. Singaha muri East Africa, ariko ndiko nabibona. Kandi cyambare gikomeye, bizovugwa muri BBC, bizovugwa CNN, bizovugwa. Ariko Imana imbye ngo ndamusengera agaruke. Azohambwa mu kwezi kw'indwi, uku kwezi nyene iyi minsi, ariko Imana imwakiriye mu bwami bwawe. Tuzohurirayo mugenzi mu izina rya Yesu. Imana yo mwijuru guhumurisha, Imana yo mwijuru guhezagire, Imana yo mwijuru guhunda ubwiza mu izina rya Yesu Kristo. Tugiye gusengera Chine, tugiye gusengera Chine, Ubushinwa muri rusange, kuko iyi ndwi sinari nzi ko biriya bihugu, hari ibihugu ndiko ndabona abantu mengane nk'Abashinwa. C'est vrai, ndiko ndabona abantu mengane nk'Abashinwa. So mbabarire, kuko iyo ndayibonye iyo mbonye igihugu hora hacaza idarapo cyangwa izina, ariko ndimo ndabona abantu basa nk'Abashinwa. So tugiye gusenga Ubushinwa, Japan, ni nk'ubushi akumengana Ubushinwa. So tugiye gusenga, ngiye kubona mu mabarabara abantu buzura amabarabara, ari benshi cyane.
abantu buzura amabarabara ari benshi cyane nkuko umenga ni manifestation numva ijwi rirambwiye ngo manifestation muri ibyo bihugu kajya karere ka Japon, Chine, Corée du Nord, Corée du Sud hari manifestation zizohera itariki 10 bishobora guhera mu itariki 10 ariko nifuze ko dusenga ntihagire abantu bapfa sibyo guys shaka ko dusenga ntihagire abantu bapfa shaka ko dusenga ntihagire abantu bafungwa shaka ko ibyo bintu bihera neza ibigiye kuba bize bihere neza ntibize bihere nabi sibyo kuko nagiye kubona umuntu w'umutegetsi muri Chine ashaka kwasiga ubuzima muri Chine ashaka kwasiga ubuzima mu kwezi bivuye ku bibiri reka rero dusenge sibyo kadusenge Imana yo mu ijuru iramvura ikiganza kuri Chine data mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti mu mbaraga z'umwuka wera mbese n'umuriro ndacekekesheje buri kintu cyose ndacekekesheje buri kintu cyose ndacekekesheje buri mbaraga zose ndacekekesheje buri burozi bwose n'izina rya Yesu Kristo uri mwuka wose washaka amaraso ku gihugu ndacekekesheje manifestation zibe neza n'umutekano ntangere ndavuze ngo ubwiza bw'Imana buhabe n'imbaraga z'Imana zihabe n'izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti n'izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti n'izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti Chine igubwe neza n'izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti n'izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti so mbonye ikintu cyitwa Hong Kong bishobora kuba Hong Kong bigafata n'ikindi gisagara kindi bikava mu ico gisagara bikaza ku kindi gisagara ariko Imana yo mu ijuru ndavuze ngo nirinde Chine mu izina rya Yesu Kristo ndavuze ngo nirinde Chine mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ko mbonye ahantu hugagwa mbonye ama izina yugagwa izina akomeye yugagwa kuri ico ciza ako ndavuze ngo ico ntigihagarika ama izina akomeye mu mbaraga z'umwuka wera ayo makadena ndayakuyeho mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ubwiza bw'Imana buhabe imbaraga z'Imana zihabe ugukora kwisumba byose kuhabe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen data mu izina rya Yesu buri gihugu cyose dusenge aka kanya ndavuze ngo amahoro umutekano uhabe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti so Imana ni nziza Imana ibashoboza bashimwa mwese abari muri Chine mwese Imana ibarinde na cyane cyane mu byo bigiye kuza bitanguranye n'ukwezi Imana mu ijuru ibarinde kandi bakomeze itariki 10 bizaba birangiye itariki 10 izo muri mpore imeze neza Imana mu ijuru ibarinde kandi bakomeze ono puissant de Jésus ono puissant de Jésus ndavuze ngo ubwenge ibintu nk'ibi bikomeye babisaba ubwenge ku mpande zose ndavuze ngo ubwenge bwuruke kuri mwebwe mu izina rya Yesu Kristo hari Malawi muri ko nababwiye ko amatora azosubirwamo amatora yasubiwemo kandi yatsinze yakeje abo muri Malawi mwese Imana y'umujuru wahumugisha cyane ndakeje na pasteur uno musari president Imana y'umujuru guhumugisha Imana y'umujuru guhezagire manda utwaye winjiyemo Imana y'umujuru zibane nawe umugisha w'Imana zukwe zitangaje umugisha w'Imana zukwe utangaje uzube muri bamwe bavugwa ko bimeze neza batwaye igihugu kamera neza Imana y'umujuru guhumugisha mu izina rya Yesu Kristo ariko uyu munsi neretswe ikintu kitari cyiza kuri Malawi nagiye kubona abantu bagira ibibazo habaho gucanamo nagiye kubona abo gucanamo mu peple bari hasi abanyagihugu habamo gucanamo mino misinyere ya mbere y'ukwezi
ariko ndavuze ngo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti buri kintu cyose cyagiye kuba kuri Malawi kiracicitse mu izina rya Yesu Kristo. Ndavuze ngo giceceke mu mbaraga z'umwuka wera, ntihagire uwo cica, ntihagire uwo bitahukana mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Imana mu ijuru bahumugisha, Imana mu ijuru bahezagire, Imana mu ijuru bahunde ibyiza mu izina rya Yesu Kristo. Abarewi mirongo 23 guhera ku murongo wa 23 nyene. Abarewi 23 guhera ku murongo wa 23 nyene. Abarewi haleluya, ni igitabo cya gatatu muri Bibiliya. Atangura itanguriro, hagasubira kuvayo, hagasubira Abarewi. Mu gitabo cya gatatu, Imana yo mu ijuru iguhe umugisha. Ngo bari baje gukorana nta ndobeke yarimo, mwemuye niho yaza atumwe n'Imana. 23 rero, Uhoraho abarira Mose ati, barira Abisirayeli muti, ku munsi mu kwezi kw'indwi, umunsi wako wa mbere uze ubabere umunsi wo kuruhuka bihebuje, ube uwo kubibutsa. Mutangire ko mubutangaze, muvugiriza inzamba, ube uwo gukorana kwera, ntihaze hagere igikorwa kiruhisha mu gukoraho, kandi uze ushikanirwe ko ikimazi gitongorwa n'umuriro. Reka tugeze aha tuzobana. Haleluya. Ngo ku munsi wa mbere w'ukwezi kw'indwi, umunsi wa mbere itariki imwe y'ukwezi kw'indwi, ku munsi wa mbere, uyu munsi ni umunsi wa mbere ukwezi kw'indwi. Haleluya. Kandi ni itariki imwe y'ukwezi kwa mbere. Ngo Mose, Imana ibwira Modeste avuga ngo ni umunsi wo kuruhuka. Haleluya. Mubonemwo igihe cyo kuruhuka mu izina rya Yesu Kristo. Ibintu byose byabananiza ndavuze ngo berekure mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ngo ariko ube umunsi wo gutanga ko ibimazi bitandukanye. Amen. Haleluya. Hari abari ko batanga ibimazi byo kwisonzesha, hari abari ko batanga ibimazi byo gusenga. Hako ndavuze mu mbaraga z'umwuka wera, buri kintu cyose cyakuruhisha mu buzima bwawe, uku kwezi kukubere ukwezi kw'akaruhuko, ukwezi ko kuruhuka. Iyo ndwara yakuruhisha mu buzima bwawe, ndavuze ngo ni kure ube ukwezi kwa kuruhuka mu izina rya Yesu Kristo. Ndavuze ngo ni tango ryo kuruhuka mu buzima bwawe. Wari wararushe uruhishwa n'ikina kiri, ndavuze ngo icyo cyakuruhisha kure, ubwo bukene bwakuruhisha bukure mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndavuze uwo wese yakuruhisha mu buzima bwawe, abe utuma uruhuka ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Uwo mugabo wawe yakuruhisha, uwo mugore wawe yakuruhisha, ndavuze abe umwe mu batuma uruhuka mu buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Uwo muvukana yakuruhisha, abe utuma umwe uruhuka muri uku kwezi mu izina rya Yesu Kristo. Icyakuruhisha cyose ndavuze ngo nikure uruhuke mu izina rya Yesu Kristo. Izo promotion batanga ku bandi we ntuzibone, ndavuze ngo ntuzibone mu izina rya Yesu Kristo. Nawe ndavuze ngo nubone promotion uruhuke. Ako kazi kakuruhisha ukora, ndavuze ngo nuruhuke mu izina rya Yesu Kristo. Ubona akazi keza katakuruhisha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Buri kimwe cyose cyaruhisha ubuzima bwawe, uwo mutwaro waruhisha ubuzima bwawe, ndavuze uku kwezi ngo wishyurwe mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Reka bikubere kuruhuka, reka bikubere kuruhuka, reka bikubere kuruhuka mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndavuze ubwiza bw'Imana, imbaraga z'Imana bikubeho ono puissant de Jésus. Ndavuze ubwiza bw'Imana, imbaraga z'Imana zikubeho. Icyo kintu cyakurisha cyose
ndagikubise hasi, ndakikwambuyeho mu izina rya Yesu Kristo. Ubwo rubyaro rwawe rwarabuze, ndavuze rwakuruhisha mu buzima bwawe, ndavuze ngo ubone urubyaro mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Mu rugo rwawe ubone urubyaro mu izina rya Yesu Kristo. Abo bari barase gukizwa bakuruhisha ku buzima bwawe, ndavuze ngo bakire bakizwe. Abo muvukana byadase ko bakizwe mu izina rya Yesu Kristo. Mama wawe, papa wawe, ndavuze ngo bakizwe mu izina rya Yesu Kristo. Ibyanariza igihugu bikaruhisha igihugu, ndavuze i Burundi burabohotse, buruhuke mu izina rya Yesu Kristo. Kubw'ino tariki idasanzwe Uburundi bwabonemo independence, ndavuze ngo buruhuke mu izina rya Yesu Kristo. Burundi ruhuka mu izina rya Yesu Kristo. Icyanariza amateka y'u Burundi, icyanariza amateka ya Kongo, icyanariza amateka y'u Rwanda, ndavuze ngo buruhuke mu izina rya Yesu Kristo. Burundi ruhuka mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Igihugu cy'amata n'ubuki uhereye umunsi mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Abakwanga bagukunde, abagutuka bagukunde mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Abagutaye, abakwanse akugarukire mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Kubw'ino tariki idasanzwe ndahanuye ku buzima bw'u Burundi. Urabohotse Burundi, urabohotse mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndavuze mu mbaraga z'umwuka wera n'umuriro, mu mbaraga z'umwuka wera mbese n'umuriro. Icyanariza ubuzima bwawe bikanga kubohoka, bikanga kubona ubuzima, ndavuze ngo birarangiye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndavuze ngo birarangiye. Haguruka ukayangane Burundi mu izina rya Yesu Kristo. Uku n'ukwezi w'akaruhuko, icyakuruhisha cyose kirahavuye mu izina rya Yesu Kristo. Mu by'ukuri uku kwezi turose ni ukwezi ku Burundi mu izina rya Yesu Kristo. Ukwezi turose kwa 2020, ukwezi kwa mbere, ukwezi wa gatanu, bito ukwezi kwindwi, ukwezi kwindwi, itariki imwe y'ukwezi kwindwi muri uno mwaka. Iki cyanditse twasome cy'Abalewi 23 kuva ku murongo wa 23 ni cy'Uburundi. Ndavuze ngo uko byari biri kose, nk'uko Imana bariye Mose, niko Imana yanganirije muri jambo. Ndavuze ngo Burundi haguruka ukayangane mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Icyakuboha cyose, inama ni zose abazungu bitwaza, amakungu yitwaza, arahavuye. Ndahanuye nk'Uwiteka mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Rise up my country, rise up Burundi mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Buri kintu cyo cyakunaniza kirabohotse mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen, amen. Ndavuze wowe kurankurikira, akira kubohoka, akira ubuzima. Ndavuze ubu kwezi no kuruhuka, akira kuruhuka mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Imana iguhe umugisha, Imana iguhezagire, Imana iguhunde ibyiza n'umugisha ukomeye cyane ku buzima bwawe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti.